yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya murabutu hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya biryogo n'uwe kimisaga arahari ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma kayo nguko ariko muribuka Syoli uzi ko nta Syoli nta n'umuhungu we wagiye kubabwira n'umuhungu we noneho Gatsi ubundi bajya baca umugani ukumva baravuze bati yaruhiye Gatsi cyangwa se yaruhiye Gatsi iyo haciye igihe iyo baciye umugani rero ubundi baba bashatse kuvuga ko umuntu yaruhiye ubusa yabwiye utamwumva intabwirwa ikinani muti byagenze bite rero byakomotse ubundi uwo mugani yaruhiye Gatsi wakomotse kuri Gatsi umuhungu wa Syoli hariya mu kibari cyegera za Byumba hariya za Cyuru na za Buhambe zabaho muri aho ubwo no hafi bose mubaramutse nuko muribuka ibya Syoli se wa Gatsi muribuka ko bamuhannye bati wa mugabo we guhiga ukajya guhiga mu ishyamba rya Buhambe ukajya guhiga muri umwe nk'ubwo wigize ute ati njyewe ati ndamaze ngenda umukogoto n'ikise cyankora rimwe rero ngo agira atyo ubwo ndacyavuga Syoli abagiye guhiga sinzi uko yakubwe pfiriya aragenda yikinga ku gihuru durururu amagwa kuzimu arimo gutaho aba yikanze umuturumbuko w'urukwavu sibwo ahagurutse icumu yari yashinze imbere y'akaryishitaho akaba arapfuye barahambye ntabwo ari imbogo yamwishe singwe yamwishe si iki yaranze kumvira abakuru nuko ubwo nababwiraga Syoli wavuye ngo umuntu yigize Syoli kukubwira ntiwumve bikakugaruka umuhungu we Gatsi rero abanyarwanda hari igihe bagira batya bati na veni nta tarani ariko ubwo ibyo bya veni na tarani bije ntacyo nuko Syoli rero yasize umuhungu asiga umuhungu we witwa Gatsi ariko Syoli amaze gupfa ise yafashe umugore we ari we nyina wa Gatsi n'umwuzukuru we Gatsi nyine Gatsi uwo yari amaze kuba ingimbi nuko arabimura abakura hafi y'ishyamba bajyana iw'icyuru abagejejeyo rero nyina akajya hano umwana we ngo nawe yari yarabaye umukogoto hari igihe bavuga ngo ntayima nyina akabara aba umukogoto nawe ngo agakunda ishyamba nyina yaramubwira ati wa mwana we urabona noneho ishyamba turarihunze ariko noneho umbabarire ngo usabe pe ureke ibintu byo kujya guhiga rwose umuhiga utazakugira nk'uko nyine wagize so rwose umwana atari kubwo urumva ibyo bishoboka hako mama nk'ibyo bintu bawivugisha ubwo wumva bishoboka njyewe nkunda inyama noneho z'inyamaswa kandi z'umuhigo nase urumva nzabaho njyewe ntabwo bishoboka njyewe ntabwo nabaho ntarya inyama noneho nyina aramubwira ati wa mwana we isoko yasize inka nyinshi wa mwana we wajya ufatamo ikimasa cyangwa ugafatamo ingumba tukayibaga ukotsa ukarya ariko udasubiye mu ishyamba koko naryo rikazangira wa mwana we nuko umwana abaho ngaho nyine ajimbije ariko ubwo bafata akamasa barakabaga nuko bararya barangije kurya umwana ati ariko mama ndati niki se kandi ntago hazi ubu ko data yari yarasize inka nyinshi tukazorora zikagwira niba tutangiye kujya tuzibaga imwe ntago sogokuru azaduseka cyangwa rubanda bakaduseka ndaho mfite amaboko ndi umukogoto njyewe inatari ko se icyo kibazo mbaza koko Gatsi koko waretse ibyo bintu koko ati oya nsubiza icyo mubajije nyina ati rero ntacyo iso yasize ni ihene none ujya ubaga ihene uyirye ubusano bazatugaya yuko turya n'ihenera umwana aramubwira ati none se urumva kujya ngiye mfata ihene nkayibaga nkarya njyenyine bashiki banjye batariyeho nawe utariyeho nkarya njyenyine none izo nyama zanjye nyine urumva
birimo ko impamvu abivugaga nuko kera murabizi ko abagore nyine bataryaga ihene ngo batamera ubwanwa da nuko nyine arabireba avuga ati uyu mwana ndamugira nte mwabana ko bita bibunze imitima yigira hirya agira cya abagize atya ashorera ikimasa ashoreye ikimasa ava ku cyubi aragiye za buhambe ahasanga umuhigi wahinganaga n'umugabo we ubwo wahiganaga nande na Syoli se wa Gatsi nyine amubwira ati rero akiri iki kimasa rwose ndakiguhaye pe none wowe icyo ngusaba ujye umenyera inyama z'inyamaswa rwose nziza umere umuhungu wanjye Gatsi aze yotse azarye ariko ngusabe n'ikindi kintu pe ubu yananiye yambereye nka se pe gahenda karenda kumena umutima umunyingingire rwose umumanire ntazasubire mu ishyamba umugabo ikimasa aracyakira atari kureka ngubwire wa mubyeyi we icyo mbona cyo Gatsi wawe ntago yumva ati inyama nzazimuha ariko ibyo mbwe nzabimubwira ariko ndabizi ko atazabyemera umubyeyi ati se ubu ndabigirane koko uriya mwana ko agiye kuntera agahinda umubyeyi abura amahoro pe wa mugabo rwose ahita amuha n'inyama nyinshi rwose barahambira aha bazikorera baraza baratura batura nyine aho bari bagiye gutura nyine baratura nuko Gatsi rero inyama kuramo izo yotsa barotsa barateka bararya noneho barangije kurya ati ntubona ahubwo nyina ati ikize ati urabona nyine yuko turi inyama z'inyamaswa tutamaze amatungo ati ikindi kandi ntago ndiye njyenyine njye ngumye mbaga ihene njyenyine bashiki banjye bakanuye nyina atariko twe ntago turiririnya ati ibi biraruta za zindi bazanye n'izishize Gatsi ati ariko mama ndati nikize kandi ati ibingibi nabyo ntabyo umubyeyi ati ibi bintu byo kujya ngaburirwa nk'udafite amaboko nk'udafite amaguru ati ndi umukogoto data ari umukogoto ndi umuhanga w'umuheto ati ntago mbyemera nyine atariko wa mwana we kucyo ukunda kunanirana koko ati nk'ibi n'ibiki koko ati wowe simbyemera nyine arahaguruka ajya kwa sebukwe nuko abwira sebukwe ati rwose rero iwanjye byacitse byayobye sebukwe ati byagenze biteze kandi ati umwuzukuru wawe agiye kumbera nk'umuhungu wawe ati naragerageje nakoze uko nshoboye kose ariko arashaka nawe kujya guhiga wenyine mu ishyamba rya buhambe musaza ati ngo iki ko mubwo uko yagiyeyo Gatsi nawe yafashe umuheto yagiye hehe buhambe ajyana n'abahungu banganaga baragenda mu ishyamba barasira baravumbura barica pe azana inyama none azikoreye yivovota naho ubwo nyina yavuye kumurega sekuru aza kumutonganya umwana ntiyabyumva urumva sekuru ahavuye nawe arabwira ati ariko murinda kungira nk'umuntu udafite ubwenge udafite amaboko kubera iki njye nirwa nicaha mu ntamiki ndanze nuko araritsira nyina yongera gusubira kwa sebukwe aramubwira ati noneho rero byananiranye pe noneho harimo kugenda wenyine n'ibiki byose nuko sebukwe ahamagaza umuryango bahamagaza Gatsi baramubwira bati so ajya gupfa nyoko yaje kumundegera ahangaha njyayo ndamuhana andeba nk'ikimbwi hanze nawe wa mwana udashaka kumvira abakuru uzaba ureba ikizakubaho Gatsi yateye arabaninira arangije mu gitondo afata umuryango we yari yarashatse afite n'abana afata umuryango we aracika aviyo ngiye za Cyuru aza mu Bwanacyambwe araza arubaka none atangira kwimenyereza abahigi baho sibyo nabwiraga amaze kubamenyera abaza ati ze mwabahigi mwe ubundi ishyamba ry'inahangaha bahigamo koko ukabona
bati ahantu hahiga ukabona inyamaswa, bati ni mu ishyamba rya Mwendo, Kigali ya Mwendo hariya, bati ni naho n'ahandi, ati twambikira umuhigo. Nuko bashumura imbwa baragiye guhiga, bakigera mu ishyamba ngo imbogo yigeze ashwa ibiraje, niwe yahereye mukubita ihembe ngo irazunguza, pafu ikubita hasi, ubusa burahwera. Nuko bahamagaza bene wabo baza gushyingura Gatsi, abantu bose amarira aramarira, atariko ni mu mureke ariziza. Rese umuntu abakuru babwira ntiyumve, mw'abantu mwe, abantu bati rwose mumwihorere. Barashyingura nyine, ababyeyi bararira, abana bararira, ariko Gatsi ahera nka Syuri. Kuruhira Gatsi rero nukubwira rwose utakumva, ntakwiteho, ugahanura ikinani kikanga kikakunanira. Nibyo bagira bati waruhiye Gatsi. Ngayo nguko